Bonjour, soyez bienvenus sur Smartness Mahwi TV. Muraho, murakaza neza kuri Smartness Mahwi TV. Uyu munsi rero tugiye kubigisha amagambo y'ingenzi harimo inyunguramagambo zikunda gukoreshwa mu buzima busanzwe, duhereye ku magambo akoreshwa kwa muganga mu bigendanye n'uburwayi, ibintu nk'ibyo, noneho nyuma twongereho amagambo yo mu buzima busanzwe. Kugira ngo umenye Igifaransa, kugira ngo uvuge Igifaransa, kugira ngo ucyumve, kugira ngo usome ibitabo ubyumve udategwa, bisaba yuko umenya inyunguramagambo nyinshi. Nababwiye ko kumenya inyunguramagambo nyinshi atari kuziboroka mu mutwe gusa, ahubwo uba ugomba kumenya n'interuro zirimo kandi ugahozaho. Fata ikayi rero, fata ikaramu wandike, usome cyane usubiramo. Uko usoma cyane usubiramo, ijambo rikuguma mu mutwe rwose. Aya magambo tugiye kwiga rero ni amagambo yo mu buzima busanzwe. Nababwiye ko turahera ku magambo akunda gukoreshwa kwa muganga, ari mu burwayi. Ushobora kujya kwivuza, ushobora gukenera kuvuga uko ubuzima bwawe buhagaze. Hanyuma nyuma turebe n'amagambo akoreshwa mu buzima bwa buri munsi, aho umuntu agenda, aho yirirwa. Aya magambo tuzayatindaho, tugende tuyasubiraho n'ayandi tutari bubashe kugeraho uyu munsi, kugira ngo mu buzima bwa buri munsi, aho uzajya hose, Igifaransa uzakenera uzabashe kwibona bitakugoye. Kwiga rero ni uguhozaho. Urasabwa kubyandika, icyo ni kimwe, ugasoma cyane usubiramo, warangiza ukifata amajwi ukumva ko amagambo wayasomye neza, nta bintu byo kugira ubunebwe. Ikindi, Abafaransa bavuga ku muvuduko uri hejuru, ni ibintu bizwi. Biragusaba gukora imyitozo yo kumva amacano anyuranye, cyane aya macano akoresha Igifaransa cy'Abafaransa, the native, ba kavukire. Nakugira inama yo gutega amatwi kuri France 24, kuri iriya televiziyo itangaza amakuru mpuzamahanga yitwa France 24. Ntabwo bari buvuge ngo uhite ubyumva, ariko uko uzagenda buri munsi ubisubiramo, ubisubiramo, bizagenda uzagenda ubimenyera. Reka rero ntabatindiye dutangire, ariko nkwibutsa wowe niba utari wakora subscribe, ukaba ukunda amasomo yacu, ukunda kwiga Igifaransa, igihe ni iki. Kandi ntiwibagirwe gukanda mu nzogera kugira ngo amasomo tukugezaho bya buri munsi ajya kugeraho ku gihe. Uzi umuntu ukeneye iri somo, kora share urimusangize, kandi uko ubonye isomo ryacu ukarishima ujye ukora like. Reka twihute rero, duhere kuri aya magambo akoreshwa kwa muganga. J'ai mal à la tête. J'ai mal à la tête ni ukuvuga ngo ndwaye umutwe, ndwaye umutwe. Hari abantu babyica bakavuga ngo "j'ai mal dans la tête". Oya, ibi ntabwo ari byo. J'ai mal dans la tête, ubwo waba ufite ikibazo mu mutwe, ubwo waba uri nk'umurwayi wo mu mutwe, waba uri umusazi mu yandi magambo. Bavuga "j'ai mal à la tête". J'ai mal au ventre, ndababara mu nda, eh? J'ai mal au ventre. Aya ni amagambo ushobora kwifashisha mu buzima busanzwe no kwa muganga. Urumva ko ari amagambo mu by'ukuri, yaba kwa muganga, mu rugo, urimo kubwira umuntu uko umeze. J'ai mal au ventre, mfite ikibazo mu nda. J'ai mal au ventre. J'ai un diarrhée. J'ai un diarrhée ni ukuvuga ngo urimo kwituma nabi, ibintu bimeze nk'amazi. J'ai un diarrhée, j'ai mal au ventre. J'ai mal au dos, mfite ikibazo, ndababara umugongo. J'ai mal au dos. J'ai mal à la jambe. J'ai mal à la jambe, ubu ni uburyo bwo kwisobanura uvuga uti ndwaye aha n'aha. J'ai mal dans la tête, byo ntabwo ari byo. J'ai de la fièvre, mfite umuriro, kwa kundi ubushyushye cyane, igipimo cyakaze cyane. J'ai de la fièvre. J'ai de la fièvre, mfite umuriro. Je vomis, ndaruka. Vomir ni ukuruka, le vomissement, ukuruka. Je vomis, ndaruka. Ushobora kuba wagiye kwa muganga ukisanzura: je vomis, j'ai de la fièvre. J'ai tombé par terre, naguye hasi. J'ai tombé par terre, naraguye. J'ai une fracture. J'ai une fracture. Fracture, kwa kundi igufa riba ryavunitse. J'ai une fracture. J'ai une plaie, mfite igisebe, ou bien j'ai des plaies. Plaie, plaie, igisebe. J'ai des plaies. Je voudrais le docteur. Ndifuza muganga, ndashaka muganga. Je voudrais le docteur. Se faire soigner. Se faire soigner ni ukwivuza. Se faire soigner, kwivuza. Les médicaments, ibinini, imiti. Les médicaments, imiti. Un pansement. Un pansement ni igipfuko, kwa kundi uba ufite nk'igisebe cyangwa se kugwe kwa muganga, mbese bagupfuka ikintu icyo ari cyo cyose, nicyo bita igipfuko. Un pansement. Un pansement, il faut répéter plusieurs fois. Aya magambo uba ugomba kuyasubiramo, ukayavuga neza ku buryo ahantu hose wagera bitakugora. Un pansement, igipfuko. Se reposer. Quand tu es malade, il faut se reposer. Un malade ni umuntu urwaye. Iyo urwaye ugomba kuruhuka. Quand tu es malade, il faut se reposer. Être guéri, gukira. Être guéri. Je suis guéri. Je suis guéri. Je suis en bonne santé. Nakize, ndi mu buzima bwiza. Je suis en bonne santé. Je suis en bonne santé. Meze neza. Je suis guéri. Nakize. Je vais à l'hôpital. Ngiye mu bitaro. Ngiye ku bitaro cyangwa se mu bitaro. Je vais à l'hôpital. L'hôpital ni ibitaro. Je vais au clinique. Clinique nayo ni ivuriro, ariko ni ryo ritoya ukurikije mu bijyanye n'ubushobozi. Amavuriro bayaha amazina bigendanye n'ubushobozi. Bavuga hôpital, l'hôpital, clinique, dispensaire. Dispensaire kaba ari akavuriro gato cyane, nta nubwo bisaba yuko haba hari umudogiteri wa wundi w'ikirenga, docteur. Clinique, dispensaire, l'hôpital. Clinique ni gato, no dispensaire ni gato, clinique rikurikiraho, hôpital yo ikaba nini. Kohopitariza umuntu ubundi ni ukumushyira mu bitaro. Hôpitaliser. Hôpitaliser ni uguha umuntu ibitaro, bakamucumbikira, bakamuvura ari mu bitaro. Ni ukuvuga ngo hôpital mu buryo bw'ubushobozi baba bashobora kumarana umuntu igihe kinini bamuvura, kubera ko bafite ibitaro nyine, l'hôpital, n'abadogiteri baba ari benshi. Est-ce que tu es guéri? Est-ce que tu es guéri? Oui, je suis guéri. Mbese wakize? Yego, nakize. Oui, je suis guéri, monsieur le docteur. Merci de m'avoir soigné. Mwarakoze kumvura. Merci de m'avoir soigné. Mwarakoze kumvura. Je suis à l'hôpital, j'ai fait un accident. Je suis à l'hôpital, j'ai fait un accident. J'ai fait un accident, c'est-à-dire nakoze impanuka, ndi mu bitaro. Je suis en hôpital, j'ai fait un accident. Ndi mu bitaro, nakoze impanuka. Avortement. Avortement ni kwa kundi inda ivamo, ni ugukuramo inda. Avorter, gukuramo inda. Avortement volontaire, gukuramo inda ubishaka. Avortement involontaire ni inda yavuyemo par accident cyangwa se uburwayi, inda ikavamo. Avortement, avortement. Accouchement, kubyara. Accouchement, kubyara. Accouchement, kubyara. Accouchement, ukubyara. Être enceinte, gutwita. Kuvuga ngo umuntu aratwite, aba ari être enceinte. Enceinte, gutwita. Aha rero tukiri kuri izi nyunguramagambo, reka turebe noneho umuganga w'abana uko bamwita, pédiatre. Naho aho bavurira abana, serivisi ishinzwe byo kuvura iby'abana bayita la pédiatrie. Ushobora kuzajya kwa muganga ukabona ahantu hari ibintu bihanditse ku rugi, ukayoberwa icyo bisobanuye. La pédiatrie ni serivisi zivura abana. Naho muganga noneho w'umwihariko uvura abana bamwita un pédiatre. Dermatologie. Dermatologie ni serivisi zivura ibijyanye n'uruhu, dermatologie. Naho muganga uvura ibijyanye n'uruhu bamwita dermatologue. Dermatologie. Dermatologie ni ubuvuzi bw'uruhu. Muganga uvura uruhu bakamwita dermatologue. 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 Dentiste. Dentiste. Ni umuganga, ni muganga w'amenyo. Les dents ni amenyo, dentiste muganga w'amenyo. Dentiste, dentiste muganga w'amenyo. Les dents amenyo, les dents amenyo. Psychiatre, psychiatre. Nubwo mureba handitse ngo psychiatre, basoma psychiatre. Psychiatre ni umuganga noneho uvura ibibazo byo mu mutwe. Hari igihe umuntu ashobora kugira nk'ibibazo nka trauma, umuntu akagira ibibazo bya dépression, ibintu by'ama angoisse, mbese ibibazo mbese muri rusange bijyanye n'ibibazo ariko bigendeye ku mibereho, ku mikorere y'ubwonko. Uwo niwe bita psychiatre. Ophtalmologie, ophtalmologie, ophtalmologie ni uvura noneho ibijyanye n'amaso. Ophtalmologie, nubona ahantu byanditse kwa muganga uzahita umenya ko ari serivisi ivura ibirebana n'amaso. Ophtalmologie, ophtalmologie, ophtalmologie. Pharmacien ni umuntu noneho ucuruza imiti, ni ukora muri farumasi. Farumasi naho bagurisha imiti. Pharmacien. Gynécologue, gynécologue noneho ni umubyaza, ni umuntu, ni umuganga uvura abadamu. Gynécologie, nubona ahantu handitse ngo gynécologie, ubwo uzamenye ko ariho abadamu bahita bajya mu bijyanye n'indwara z'abadamu. Gynécologue ni muganga w'abana, un gynécologue, no, sorry, muganga ubyaza, ni umubyaza. Un gynécologue, umubyaza. Mu by'ukuri aya yose aba ari amagambo umuntu agomba kumenya. Si tu es tombé malade, iyi terme nayo irakoreshwa. Je suis tombé malade, narwaye. Tomber malade ni ukurwara. La sécurité sociale, sécurité sociale ni ibigendanye noneho n'ubwishingizi bw'imibereho, cyane hazamo nyine ubuzima, assurance maladie, ubwishingizi ni nk'icyo bita RAMA, nka kiriya bitaga RAMA kera, cyangwa se n'ibi bita mituweli, nabyo bijya muri ni cadre ya sécurité sociale. Ordonnance médicale, ordonnance médicale ni agapapuro muganga akwandikira kugira ngo ugashyire umuntu wo muri farumasi aguhe imiti. Ni amabwiriza muganga aba yaguhaye mbese kugira ngo abe ariyo ugenderaho. Ordonnance médicale. Aya ni amagambo yose ushobora gukenera mu buzima. Médecin en chef, médecin en chef ni umuganga mukuru. Médecin en chef, umuganga mukuru ukuriye aho wagiye kwivuriza niwe bita médecin en chef. Ubundi aba ari umuyobozi w'ibitaro, médecin en chef. Aya magambo yose ari mu iri somo ni ingenzi, ushobora guhura nayo, ni byiza ko yo byose ubimenya. Ariko nkwibutse, utarakora like, share, subscribe, igihe ni iki. Kandi kugira ngo urebe amasomo yose tuba tumaze gushyiraho, urakanda aho handitse Smartness Mahwi TV. Numara kuhakanda wemeze, ukanda handitse video, uzamure urebe amasomo yose tuba tumaze gushyiraho. Ntiwibagirwe gukanda mu nzogera kugira ngo amasomo ajye akugeraho rwose ku gihe. Iri somo mu by'ukuri urumva ko ni ingenzi, ni isomo ryagufasha mu buzima bwa buri munsi. La vie personnelle, la vie personnelle ni ubuzima bwite bw'umuntu. Niba wenda uri ukora akazi runaka, hari ubuzima bwo mu kazi aricyo bita la vie professionnelle, hakaba na la vie personnelle. La vie professionnelle ni ubuzima bwawe bwo mu kazi. Ushobora kuvuga uti: "Nkunda gukora cyane, nkora aha n'aha," ibyo byose. Ariko la vie personnelle, niba uri mu kazi, ni bya bindi byo kuvuga ngo ufite abana bangahe, ese waba utunze iki? Ibyo ni ubuzima bwite bw'umuntu, buri wese arabyumva. Donc nous avons la vie personnelle. Vous le répétez, la vie personnelle, c'est comme la vie privée, ni kimwe na vie privée, vie privée y'umuntu, ubuzima bwite bw'umuntu, la vie personnelle. La vie professionnelle. Avoir des enfants, avoir des enfants ni ukuba ufite abana. Avoir des enfants. Un célibataire ou bien une célibataire, être célibataire ni ukuba uri wenyine, kuba uri ingaragu. Être célibataire, ingaragu. Un citadin. Un citadin, umunyamujyi, umuntu wavukiye mu mujyi, un citadin ou bien une citadine, iyo ari umukobwa bakavuga une citadine. Un citadin, un citadin. Un couple, un couple. Ubundi couple ni ibintu bigendana ari bibiri. Iyo bavuze un couple rero, mu buzima bw'umuntu ni ukuba afite umugabo n'umugore. Un couple, être en couple. S'installer, s'installer ni ukuba utuye. Aya magambo muyafate neza, mwibuke ko muri buyakoreshe mu myitozo ndi bubahe. S'installer, kuba utuye, gutura ahantu aha n'aha. Se marier avec quelqu'un, kubana n'umuntu. Se marier, gukora mariage nyine, gukora ubukwe ukabana n'umuntu. Mourir, mourir, gupfa. La naissance, ukuvuka. La naissance de Jésus, ukuvuka kwa Yezu. Ça vient du verbe naître. Naître bivuga kuvuka. Se marier, se remarier. Se remarier ni kwa kundi bijya bibaho, umuntu akaba ashobora kuba atari kumwe n'uwo bashakanye, akongera akabana n'undi muntu, nibyo bita kwiromariya. Se remarier, se remarier. Se séparer, se séparer ni ugutandukana. Se séparer, gutandukana. Aya magambo rero atanga ayandi. Nk'iyo tuvuze wenda se marier, bitanga ijambo le mariage. Le mariage ni icyo gikorwa cyo kwimariya. Niba ugiye mu bukwe bw'abantu, uba ugiye mu bukwe bwa mariage, fête de mariage. Mourir donne le verbe la mort. Mourir donne, bitanga ijambo nako la mort, urupfu. Déménager, kwimuka, bitanga ijambo le déménagement, ni ukwimuka. Déménager, on va déménager, hagiye kubaho kwimuka. Le déménagement ni ukwimuka. Se séparer donne le mot séparation, gatanya, ubutane, séparation. S'installer donne le mot l'installation, ugutura, l'installation. S'installer, installation. Débuter, débuter ni ugutangira. Un début ni intangiriro. Débuter, gutangira. Un début, intangiriro. S'intéresser, s'intéresser, hari nk'ukuntu uba witaye ku kintu, nko kwita ku kintu. Ushobora kuba wari urangariye uri kuri televiziyo, wenda utarebaga neza, ariko hazaho amakuru y'imipira, y'imikino, ugakurikira. Donc udasohoka, tu t'intéresses au sport, icyo gihe wiyenteresheje kuri sport. S'associer, s'associer ni ukwihuza, s'associer. Une passion, avoir une passion ni ukuba ukunda ikintu. Reka dukore iyi myitozo. Complétez les phrases avec les mots suivants. Mwuzuze amagambo mukoresheje amagambo akurikira: naissance, s'installer, citadin, avoir des enfants, célibataire, se marier. Aya magambo yose ngira ngo murabizi ko tumaze kuyiga. Reka rero tuyakoreshe mu nteruro. A, il a toujours vécu en ville, c'est un vrai dash dash, vous allez compléter. Il a toujours vécu en ville, c'est un vrai, igihe cyose yabaye mu mujyi rwose, c'est un vrai, murakurikiramo ijambo rikwiye. Ils vont dash dash à la mairie et ils verront dash dash à la fin, le 31, à la fin de ce mois. Ils vont dash dash à la mairie et ils verront dash dash le 31 de ce mois. Elle n'aime pas la vie à la campagne. Elle va dash dash en ville. Elle n'aime pas la vie à la campagne. Elle va dash dash en ville. Rose n'est pas mariée. Elle est dash dash, vous complétez. Rose n'est pas mariée. Elle est dash dash, vous complétez. Ce bébé dort très bien depuis 100 dash dash, vous complétez aussi. Ce bébé dort très bien depuis 100 dash dash, vous complétez aussi. Reka tubanze dukosore ibi ngibi, tubone gukomeza iyindi myitozo. Iyi myitozo iragufasha kwa kundi burimo gusoma ibitabo, kumwe uba urimo kuganira, kumwe uba urimo kuvuga, bituma urafata mu mutwe aya magambo kubera ko wayakoresheje, bigatuma nibwo buryo mbese bwiza bwo kuzamura ururimi. Il a toujours vécu en ville. C'est un vrai citadin. Ni ukuvuga ngo yabaye mu mujyi igihe cyose, ni ukuvuga ngo ni iki? Ni umunyamujyi nyine. C'est un vrai citadin. Il a toujours vécu en ville. C'est un vrai citadin. Murarisubiramo inshuro nyinshi. Ils vont s'installer à la mairie. Bagiye kwiturira ku mujyi. Et ils veulent se marier. Bagiye kwimariya mu mpera z'uku kwezi. Ils vont s'installer à la mairie et ils veulent se marier le 31 de ce mois. Elle n'aime pas la vie à la campagne. Elle va s'installer en ville. Ntabwo akunda ubuzima. Elle n'aime pas la vie à la campagne. Bwo mu cyaro, campagne ni icyaro. Elle va s'installer en ville. Agiye kwiturira mu mujyi. Ni ukuvuga ngo hano ushyiramo logique, ukavuga uti: "Ijambo se muri aya magambo bampaye ni irihe ngiye kuzurishamo?" Icy'ingenzi ni ukuba urisobanukiwe, icy'ingenzi ni ukuba uryumva. Rose n'est pas mariée. Elle est célibataire. Roza ntago ari mariée nyine, niba atari mariée ubwo ni iki? Aba wenyine. Elle est célibataire. Ce bébé dort très bien depuis sa naissance. Uyu mwana asinzira neza uhereye igihe yavukiye, guhera ku ivuka rye. Ce bébé dort très bien depuis sa naissance. Umwitozo ukurikira. Retrouver dans la liste les verbes qui correspondent au nom suivant. Retrouver dans la liste les verbes qui correspondent au nom suivant. Reba muri iyi lisite y'izi nshinga zikurikira, hanyuma urebe inshinga zihura n'amagambo akurikira. Urugero, exemple: la naissance. Naissance bituruka kuri verbe naître. Ndakibasubirije, mugiye gusubiza ibikurikiraho. A, le mariage. Ibi byose twabibonye mu gice cya mbere, nibuke ko rwose mwabizirikanye. Le mariage, mariage bituruka ku iyihe nshinga? Muyitange, muyandike. La mort, la mort. Le déménagement, le déménagement. La séparation, la séparation. L'installation, l'installation. Mugire vuba, faites très vite. Uko aya magambo ugenda uyakoresha, uko ugenda uyasoma, uko uhura nayo, bituma uyafata kenshi. Tujye gusubiza. Le mariage vient du verbe marier ou bien se marier. La mort vient du verbe mourir, ivuga gupfa. Le déménagement vient du verbe déménager, déménager. La séparation vient du verbe séparer ou bien se séparer. L'installation vient du verbe s'installer. S'installer. Wowe ukunda kwiga Igifaransa, ugomba kwibuka gukora subscribe kugira ngo amasomo tukugezaho ajya kugeraho ku gihe. Ntiwibagirwe gukora share, ukayasangiza abandi, na like mu gihe cyose wakunze amasomo yacu. Kubifuza kwiga online, kubifuza kwiga Igifaransa ko twabafasha kandi nabo. Baduhamagara, twiteguye kubafasha. Nkomeza gushimira abantu bari impande n'impande batandukanye, bakomeza kubabwira bati: "Burya najyaga mbakurikira, nkajya kubona nkabona yohereje message, aranyandikiye, arabimbwiye." Ngira ngo murabizi ko namwe mubona ko rwose mbafasha mu buryo bushobotse. Mukomeze mutwandikire, mudusabe amasomo mwifuza. Turi hano kubera mwebwe, turakomeza tuyabagezaho. Mwakoze rero, naho ubutaha.